Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo yo kuwa kane, icyumweru cya 16, umwaka wa Liturujia B, tariki ya 26 Nyakanga, umunsi mukuru w'abatagatifu Ana na Yoakimi, ababyeyi ba Bikira Mariya. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 2, umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, tugafata umurongo wa 7 kugeza ku wa 8, n'umurongo wa 12 kugeza ku wa 13. Ivanjiri yanditswe na Matayo, umutwe wa 13, umurongo wa 10 kugeza ku wa 17. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Uhoraho ambwirira ijambo agira ati: genda urangurure mu matwi ya Yeruzalemu uti Uhoraho avuze atya: ndakwibutsa ubuyoboke bwo mu bukumi bwawe n'urukundo wari umfitiye ukirambagizwa. Icyo gihe wankurikiraga mu butayu, mu butaka butagira ikibumeramo. Isiraheli yari umwihariko w'Uhoraho n'umuganura umugenewe. Uwawuryagaho wese yarawuryozwaga, maze agaterwa n'ibyago. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Nabazanye mu gihugu cy'uburumbuke, kugira ngo murye ku mbuto zacyo, kandi munyurwe n'ibyiza byacyo. Nyamara mwebwe mukigezemo muragihindanya, maze umurage wanjye muwuhindura umwaku. Abaherezabitambo ntibagize bati Uhoraho ari hehe? Abazi amategeko yanjye baranyirengagije, abayobora rubanda banyiteruyeho. Abahanuzi bahanura mu izina rya Behali, maze biruka inyuma y'ibidafite akamaro. Juru, ibyo ntibigutangaze, wumirwe kandi ujunjame. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Koko umuryango wanjye wakoze amahano abiri: barantaye njye isoko y'amazi afutse, bifukurira amariba yabo bwite, amariba yatobotse adashobora no kuregamamo amazi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Abigishwa baramwegera baramubaza bati: igituma ubabwirira mu migani ni iki? Arabasubiza ati: mwebweho mwahawe kumenya amabanga y'ingoma y'ijuru, naho bo ntibabihawe. Kuko ufite byinshi ari we uzongererwa agakungahara, naho ufite bike n'icyo yari afite bazakimwaka. Nicyo kintera kubabwirira mu migani, kuko bareba ntibabone, batega amatwi ntibumve, kandi ntibasobanukirwe. Bityo ubuhanuzi bwa Izayi bubuzurizwaho, ngo kumva muzumva ariko ntimuzasobanukirwa, kureba muzareba ariko ntimuzabona. Kuko umutima w'uwo muryango unangiye, bipfutse amatwi bahunza n'amaso, bagira ngo batabona, bagira ngo batumva, bagira ngo umutima wabo udasobanukirwa, bakisubiraho nkabakiza. Mwebweho amaso yanyu arahirwa kuko abona, n'amatwi yanyu arahirwa kuko yumva. Ndababwira ukuri, abahanuzi benshi n'intungane nyinshi bifuje kubona ibyo muruzi ntibabibona, kumva ibyo mwumva ntibabyumva. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.